None bya Miss Mutesi Jolly na biliyoniya w'umunyatanzania byamaze kuba kasamutwe, dore yuko byose byamaze kujya hanze. Mutesi yamaze no kuza agashyiraho itushe yabyemeza. Ngo gusa ikindi kibazo afite ngo ni uko abatanzaniya bashobora kutabyemera, kubera ko uyu mugabo ngo afite urufito n'urundi rw'ubusa gusa akizera asigaranye. Ngo biliyoniya yaba yaramaze kuvugisha iwabo. Iwacu baranamuhamagaye baramushaka, yivuganira na mwenye baramuhamagara. Ibyo ndabizi 100%. Iwabo muri Tanzania uzi ngo baraza kubyemera. Ubwo Miss Mutesi Jolly yihereranaga Godfather nk'uwigize umwami w'imihanda ugomba kuyikontorora mpaka yego ye akamutamika amagambo, niba yamutamitse n'akantu ntumbaze, bakajyaho bakabisasanura, akavuga tugomba gutaka uyu mugabo bitewe n'uburyo asapurayinga imbunda ahantu hose, ngo no mu Burusiya agerayo, ngo icyitwa intwaro hano muri East Africa ngo niwe kibarizwaho. Uyu Godfather nawe yamwemereye yuko agiye gukora icyo bita kasamutwe, ngo akaza agakazimya ibihuha byose, ngo agakora icyo bita guca amazimwe akabandwa, cyangwa ngo uwanga amazimwe abandwa habona, ngo ahite ngasiga umucyo uwo bita Mutesi Jolly. Gusa benshi barimo baravuga ati iki gisaza n'ibifaranga gifite ngo bagipfiraho. Uyu Mutesi Jolly yatangiye gusobanura iby'uwo mugabo, nanjye ubwanjye numva ndi igitsina gore cyangwa ndi umwari yanyemera nahita ngwamo. Uyu mugabo ngo afite amafaranga mbega ngo yakahebuje icyo bita urufito, mbega yakagombye kujya mu bakire ba Afurika bangahe. Umaze kubyimba. Uyu mugabo w'umunyatanzania gusa ngo ikindi kibazo gihari, ngo bafite ikibazo ngo niba Miss Mutesi Jolly ashobora kwemerwa, kubera ko ngo ibintu byagiye hanze ngo birasa nk'ibyo kumushyiraho puresha, kandi wibuke yuko abakire batagendera kuri puresha bakora ibyabo. Uyu mugabo ufite umugore n'abana bakuru, ndetse ngo akaba afite umwana wenda kungana nka Miss Mutesi Jolly. Ibyo ni ibiri kuvugwa kuri ino mihanda, amakuru y'abanyonzi ba Nyabugogo, ariko bimwe biravugwa yuko gafite umukobwa wa Burota cyangwa ungana na Miss Mutesi Jolly, ngo Mutesi Jolly akaba agiye kuba inshoreke. Ibintu bikomeje kugorana, dore yuko amafaranga afite rwose ntawe utayagwira, n'abandi benshi bayagwira. Uwo Godfather wahawe akazi ko gusiga no gusigiriza, ngo afate bano ba boss abagire beza cyane. Nawe arakomeje mu gukora iyo bwabaga kugira ngo abasige isura nziza, kugira ngo ibintu bigende neza, ahemberwe akazi yahawe. So guys, nk'ibisanzwe rero ni inkuru ziri kugenda zicicikana kuri ino mihanda, n'ubundi ni Mutesi Jolly, ni ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera, gusa ngo bazanye icyo bita guca amazimwe cyangwa guca ibihuha. Iyi nkuru barikodinze nimugoroba ngo nije guhita ica amagambo yari ariho kugira ngo bakomeze bavuga andi. Gusa nyine Mutesi Jolly yabonye bimaze kumusimbuka, bimaze kumurenga, ahita atangira gukora icyo bita puranka, nicyo bakita puranka. Ariko nyine abantu bamaze kumenya inkuru z'ukuri n'ukuntu ibintu bimeze, sinzi niba bakwemera niba ari puranka. Reka dutegereze turebe uko biza kugenda, natwe turagenda tubapudetinga buri kanya.